Măcuta. Yampereza ataraza gukoramutsa je nta n'urukoma mbeba naba nkibonye. Mama, ibaze ko yakaniye ngo ngoragenda. Uko? Ngoragenda da. Ako nzereka nkubwire. Buriya abantu nubwo bajya banyurwa pe. None si icyo kintu kimbabasha ni ukuntu buriya yaramaje kutumenyereza bya biganiro bye biba bisekeje none ngo aragiye. Ako se mwana wa hari uzi umwana ujya iwabo kugenda? Cyakora birambabaje pe. Birambabaje ni ukuri. Igenda ryakakuze rirambabaje. Ako se wa mugane ko twari twaramuhaye icumbi twari kuzamuherana burundu? Ahubwo ugiye mfite ikibazo. Ngiye guhura na papa wawe. Ngiye guhura. Tugiye guhura. Ahubwo se namenya kuri uwe akagira bityo akaza hano akakuntwara. Ubona na mwamini yarigiriye mu bagabo ukabumva na kakuze agiye nzasigara gute hano? Urabona ahantu hasigara? Ariko mama nta kibazo. N'ubundi se ko duturanye njyewe nubwo najyayo najya mura hano buri munsi naje kugusura. Cyangwa se na papa ubwo akajyaze. Ariko papa nawe buriya ni umuntu mwiza. Nawe yageze nyine akageze kugusura cyane ko nyine waba ufite umwana w'umukobwa. Bashigenda nati ntukajye ukina mu bikomeye. Urabona iki kizu kingana gutya nakirirwamo nkakirara mugiye nyine? Heze ngo urumukuriye ukuntu ingana? Are. Ngahumura rwose ibyo ngibyo nta kibazo yewe. Erega papa wamwegera ukabimubwira nawe ukabimusobanura ni umuntu mwiza pe. Arumva kandi cyiza. Yumva umuntu uwo ari we wese nuko yaba ameze uko ariko kose nta kindi kintu agendeyeho. Hii ntacyo twerega mwana yanjye dore kakuzera kaku nizere ko rero nawe utakomeje ya migambi yawe y'ubwana bubi yo kubabaza abantu. Babaje ndetse twese none se kaku urabona twishimye koko? Ntabwo twishimiye igenda ryawe ni ukuri umenye ko bimbabaje. Ariko rero wa mugane twanakubangamira ese ko waje dusaba icumbi tukariguha. Nizeye ko rwose ibyo washakaga twabiguhaye neza tubana neza uzajya rwose ugira utya unyaruka dusure sibyo kako? Ako nta kibazo nzajya njya ku ishuri ni nanjye uzajya mubitamitira ahangaha hanze kubareba. Ariko kandi kamba ntabwo ndi bugende uyu munsi yabanza njyayo uba njye kureba umwuka uhari kuko buriya gihe uzi n'umwana mubi yose n'umwana w'umuhungu wasanga yarandakariye kubera amafuti yo gushaka kwigereranya na makuru. Kwigereranya nande akibeshya se njyewe buriya gihoza uriya ninangira no kubona atangiye kwikujya yirebeshwa ukuntu papa azambona njye ni uguhita amubwira ni we ntabwo yankira ambabaje ntabwo mbese ntabwo umunsi mubarigi ayiwe wowe uzi amahane agihoza agira uzi ko niyo zaza avuze mucecekesha wagira ngo niwe nyiri urugo. Ko numva mfite impungenge z'umwana wanjye ushobora kuzajya kubayo ubwo bizaba ari amahoro nta kibazo azahagirira. Urumva binteye impungenge. Humura rwose nta kibazo. Oya uri se numva atabazi atazi uwo mukaso? Oya njyewe uzi ukuntu se nzabigenza nanjye rega nzabikora nka kuriya wa muganira kakuze azabigenza nzabanza nanjye ngereyo mbanze mbige urumva nimbona ari abantu badashobotse nanjye nzabyibore ndeke kwirirwa njya kubana nabo. Ariko uzi ko nta wundi mwana bagira uretse ngiye kandi nanjye ntabwo bambyaye kandi ikindi buriya amakuta akunda abana ntabwo rwose ntabwo yakemera kwicara ahantu umwana watari niba ngombwa azanaza hano arizi kuba ahangaha kandi byoroshye bizabyumvikana bizera ko uzaza na mahane ndetse n'umugambi uzabonye umugabo utunze abagore babiri iri tavuze umwe ndetse ugiye sinabivugaga erega mu mwana nta kibazo kandi ntuvuka kuvuza ikintu gitandaje buriya mama ni nk'aho ari wowe waba ari umugore mukuru nako ari umumama mukuru nyine erega mama ni ibyo ariko agasakaga aba bana bavuga iki ariko nadi
kaku ngo iki ibintu ngo subira mu bintu uvuze byada n'ese simbyo erega ni nkaho ari wazaba uri umumama mukuru eh ngo Rwanda rero mawe ndeka nigendere ndabona mwaracanye ku maso Hanyuma kwirwa ku muhanda kumarigara yabura amataba agasanga arimo aranduranya ejo bakumbaga guhamagara ngo dore ngo akushiri ntabwo basi bakimwe uguzi ko ufite umwana w'umukobwa ukagenda nka kuriya wigira mu kabari ugasanga yicaye ku ntebe ateze abagabo cyangwa mugagenda mugahura nko ku muhanda ijisho ryahiye ryatukuye uburangiye guturumukamo ariko rero ibyo byose sinzi niba ari kuvuga kubera amadudu kuko mbona bira byose yarabiterwaga no kuba yaragiraga te yarabwirwaga ibintu irya no hino ntasobanukirwa urumva ariko hamaze gusobanukirwa neza ukamubwira kuri mama we ntibongere kumubeshya none akava mu rujo yembo nari ahise ahinduka wabonye adahita ajya kwiga isa umwana mwiza rwose kandi n'ubu rwose ubona ko duhamagara tubwira ati amasomo ameze neza mama amasomo ameze neza papa urumva nimbuzi kunteye umukobwa babara dusubire mu ntera gahungu ko nyenda shaka umwana w'umuhungu ariko ngire ntago nzi impamvu ariko se wa mugana ariko rero nange ndumva wa mugana niba ari kubishaka turasubiramo da turasubiramo nyi gushimangira y'umuhungu nziza nziza naye gutera da naye gutera mwende butera yewe naye gutera kuko wa mugani abakobwa turabafite turafite rwose baruzuye reba gihozo reba nadi reba kakuzi reba madudu ahoze za bakobwa bacu dukubisemwe abahungu nkabangahe babiri cyangwa ndumva ubwo twabyara nk'abahungu bane kandi ibintu hora wivugisha rimwe nzasanga abona biyanditseho mu irangamimerere nana bandika da ahubwo ze buri ugira ngo tuvuge wenda nk'urugero kakuze na Nadia rwose ngiye ndabona nta kindi gisigaye uretse kubandika mu irangamuntu yanjye aho rero ndahukanye kandi nta n'imikino ni umva irimo habe na gato none ukaba wumva ngiye gihozo nakumva ubwo bujajwa gwaye nka bwizera n'ukuntu ugenda wirwubwira abantu bose ngo ngiye ngo niteretere makuta ese niwe wabonye niwe wugize ubona umuntu w'umukobwa agenda kwiteretera none ampisi ibyo ngiye uriya mugabo ngana kuri yakweri ubundi ugira ubwenge nakubeshye ibyo kugaruka n'ubyo rwose kako ubyibagirwe ubikure no mu mutwe wawe kiza nyine ndo kwa nari kwa makota nazaza kandi nyine kwa makota rarongweza zana guvuze ko rarongwe imiryango hose kandi we ni wa utabishaka nago makota mutekereza kimwe ushatse kuvuga ko ngiye nazaza tudatekereza yego niko ushatse kuvuga umva ndavuze ngo inzira yakuzanye hano wayibonye uri kunyumva neza zinga ya mabinga yawe usohoke hano nzongera kukubona winjiye hano uzambona uri kumva urimo uranyumva kandi rwose ibyo kuvuga ngo uzagaruka kongera gukora hano uzahagaruka ariko ngiye gihozo na kiba hano ubundi sirahaba
ahubwo mbwire hantu mama na papa bari njye kubareba. Ndi mu nshaka. Ngo mama na papa ariko genda rwose zazoraruye. Ubizaza sigaye itwa kana kuze. Ahubwo uvuga buhoro utana basakuriza ko barimo kwikorera kana kabo. Bikumva ureke mwe mwirwa mu byitirira hano muri karitsiye hose gusa. Ariko nzaba ndeba ni mama rakubyara kana kabo barimo kukarira batangiye kugakuza nzaba ndeba ikintu muzashwabwa. Yeah baba baba. Umva barakubese we uzabaze mu kuta n'umunsi singabandi. Mu mugabo hagarara ku jambo rye kandi akanaririnda. Atatuzaje kirigamburuza. Harya ubundi inzira yakuzanye nayo uzi? Va hano ugende. Akusemana nagatangaye mpamvu nasanzwe uhagaze ku madirishya kumva urimo urakora imico mibi yo kumviriza abashakanye wagashisha nise nagare wabitangiye ubu ngubu bitaza iyo ntaza kukubona uri kubikora hari ubwo mba narabimenye kuri akagigera ehe hanyuma se ntinjye kwigisha no kujya kwibambaza kuri makutara uza gucwa shinzwe muri mu biki eh akose shiri ubu koko nta n'iminota ibiri irashira kana kagiyemo umutangiye kuvuga nabi kandi ari wabwego Nyine nadi ni ukuri kw'Imana narinje nje kukureba kugira ngo ngusabe imbabazi nkubwire ko rwose nta n'ikintu kibi kikwerekeyeho nzongera kuvuga rwose kikuganishaho kandi na ira wawe rwose sinzongera kumuvuga ni ukuri kw'Imana muraberanye cyane pe Bananisha kuvuga ibyo uvuga se ngo katusubire ivuye ariko nyine narindindiriye kumva nimba mwambabariye ariko subundi komi kumbona usigaye uke cyane Ndiri kukwatsa muri iyi minsira. Ese ubona njye ndi kajorite. Kandi rega buriya niyo naba kajorite wakaboko kamwe ujye umenya ko mfite mu mutwe. Ubwo nakoresha mu mutwe hanjye n'akandi kaboko gasigaye nkiyambika. So byumva. Kiyambika da. Mbere hose se kutari wariyambitse. Cyangwa sha hari umuntu ukaza ubyihisha inyuma. Njyewe nambikwa n'abagore nako nabo bakobwa. Reka. Ahubwo se banze umbwire kakoze arimo hariye uramubaye se kese ko wavuze kutakwambikwa n'abakobwa apo nako cyangwa n'ubundi mwihore n'ubundi nago ari we nashakaga niwe nashakaga kugira ngo nkwisabire imbabaza ahubwo se uhambabari komi nakubeshye rwose narangije kukubabarira namaze kukubabarira nkimara kubona ukuntu wahindutse umeze neza nakubabarira tayari ahubwo nyine ndaza kubwira na sheri wanje ku buryo nyine nawe kubabarira ewan uzanaze no mu kirori cyacu ahubwo ndabona waranagabanyisha ibintu byo gusinda cyane icyo giye wazaza ufite stamina wumva se nukuri ku Imana ndagushimiye cyane pe murakoze ariko ngiye rwose nta kibazo kandi nanabishaka pe ariko ikibazo iyo mbwiye mama ko mfite umukobwa dukunda ararakara cyane bikamubabaza ngo ndacyari mutora ubukoko umuntu arangiza secondaire bakimwita umwana kuko muri ubwo buryo nyine se sheri ubu bizagenda bite koko ubuse ko numva mama wawe nawe ameze nka mama wanjye ahubwo
aba mama bose niko bamera pe cyakose irareka mupire reka noneho nzabanze mujyane nkwereke papa noneho nyine we namara kuba yarakubonye wenda ubwo nzeye kuko nabonye nicyo kiza pe kuko nabonye aba mama bose nago bakunda ko abana babo bakora ubukwe bakiri bato ariko ngi rwose nta kibazo kuri ibyo gusa ngiye ndumva ntakira umwana wo kuba bakimfatira imyanzuro muri ubwo buryo ariko sheri uri kuri akunga ko wabanza kubwira mama papa numva ikiza ariko wabanza kubwira mama wawe noneho papa yazabimubaza akamusobanura neza rega baba bashaka ko tubanza kwiga tukarangiza kandi ngi wapi rwose warateye ubonye ubona ntari umusore ukuze cyakose ka nkubwire pe nanjye nyikubona no kubese nabonaga urakana pe nabonaga urakana ariko nyine nibikubabaze uko nyine twagiye tuganira nacyagiye nyine umbwira imyaka yawe nahise mbona ko nibeshaga none saho ubwo ira ko nshaka kuri ya munsi nawe nzakwerekana buriya ntiwazana na mama wawe nyine nkakwerekana nawe ahari none aho kumirirwa rimwe mama hey turise yahita rwara umutima ko kanze aho ngaho agarwara umutima noneho ibyari ibirori twari gusoza dukoma amashyi ababyeyi bavuze impundu bikarangira tuvuze nduru rwose ngiye ndabona icyiza ruko twagenza gake pe twitonze ase sheri ngo twagenza gake ako suwe kubera icyo ubutinze ibintu mpa mubwire maze ngiye nakubese mba numva nishakira umugabo naze kwabonye ko nawe wanyu batabyakire neza nkanjye waretse tukabanza tukagira mu wa kabiri wa kaminuza urumva noneho zarangiza karibwo wenda bazatwumva neza ababyeyi bacu ko urabona ntabwo twakora ubukwe rwose ababyeyi batabyumva neza batari kubyemera oke reka nkubwire noneho reka se bigende bite reka nzabanze njye kukwereka papa kandi papa wanjye ni umuntu mwiza pe ni umuntu mwiza cyane kandi kiza cye papa wanjye ndabizi nawe yahita gukunda oke nge nta kibazo rwose ariko ikibazo bandi kwibaza ukuntu najya nifata imbere ya data bukwe cyangwa se no kubeshya umva nanjye njya mbona ugira utuntu tw'udusoni njya mbona ugira mutuntu tw'udusoni pe sinkubeshya ariko nyine nubwo utugira nta kintu bitwaye nubwo ntabwo wabane nanjye umeze gutya nyine utagira ibintu by'amasoni ngo noneho nawe umeze gutya ahubwo nibyo byiza gusa ukuntu uri byiza bisaba bijyanye maze ubwo se ushatse vuba ko mu rugo ari byo uzajya witwara nk'umugore abashyitsi baza nkigirirwa amasoni soni nyine akaba ari ubaganiriza oya ntabwo ari ibyo nshatse kuvuga nyine usaba wo uri umugabo umugabo mwiza mu rugo rwe nyine wizihiye umugore we sibyo ariko nyine tugakundana hahandi abantu bose bazajya batureba bakagira amashyari ishyari rikabica bakashigira ariko nyine babandi bo babandi bafite ubwenge bakazajya baza bakatwigiraho ibintu byiza kandi byinshi nuko rata rwose nicyo ngukundira rwose ntabwo umeze nk'umushyari wanjye w'ubushize yagiraga amahane ambwira nabi agira gute avuga ngo ndakana ibiki n'ibiki amfata wenda nk'akana ke reka reka rwose nanjye nigira ubwoba mu kwipakirikana ariko shaho sheri yari mwiza yari umukobwa mwiza ufite amataye ku buryo nyine ari wa mukobwa utambuka ahantu abantu bose bakumirwa bakamukurikira bakamureba kabisa baba bati dore umugore kabisa pe ariko sheri uvuze mbiki ngo nde none se ubwo ko numva ukinamukunda ngo sheri wa ku buryo wajya kuvuga ngo yari afite ngo amataye ngo ari mwiza ngo ibiki n'ibiki umva nkubwire nimba wumva ukimukunda njyewe iyo unabimbwira kare se kukimukunda nkabimenya mbabara rwose ntabwo nzongera kumukubwiraho pe mbabarije oke nta kibazo niba wumva ubyemeye rero noneho ndagira ngo uzamufate umuzane hano umubwire ko utakimukunda habe na gatoya ubimubwire mbari mwihagarariye n'amaguru yanjye abiri niyumvira n'amatwi yanjye yombi urumva umubwire ko ufite ubukwe kandi ko ari njyewe muzabana sibyo kandi umbabare ubikore sibyo ntumakanire makuta